Inshuti ye kuvuga ngo ibaze umusohokanye nk'umubebe, kubera ko baby mutari gusohokana baje Shatwe turabasohokana. Ndumiwe. Ndetse kuri kubera Hari n'abantu basigaye bakura ibyinyo, ni abajama. Ikimenyimenyi, amani musohokanye inshuro zirenze ebyiri. Ababwira Nyine icyo gihe nawe muzi ameze gutyo. Nyine wowe uzakuntereta, icyo gihe uzakuntereta wangana gute? Watinyutse umusore ufite icyapa, nawe banzira ari uruhinja rukambakamba rwatinyuka umusore. Ndabasobanurira ibyo bintu byo gutereta. Wahindutse ugasanga anniversaire, imyaka yakorera anniversaire mu 2019 niyo yongeye kuyikorera mu 2020. Ugasanga ntabwo kajya gahinduka. Noneho bigera aho ubundi iyo bakiri muri 18, 19, kuri ka gakeke bajya bakubitaho twa tuboro tw'imyaka. Yamara kugwa muri 20 ntaba akigakubiseho, ubundi agahera kuri 20 koko. Sha, abahungu nabo basigaye babeshya imyaka, nta n'amakuru ufite. Abahungu. Cyane, kubera ko abajama bo impamvu bahisha imyaka, hari igihe nyine hagati y'ababebi mani. Ushobora kwicara hagati se kubera iki? Buriya ari kumva atari guhumeka neza. Na ncuri araje. Na ncuri ncuri yo ncuri ncuri. Ncuri ncuri. Noneho uri kumva ababebi impamvu batagisha imyaka. Ntuvuge ku by'abahungu bajya bahisha imyaka. Abahungu barayihisha kubera ko uri kumva Ubonye inama, ubonye. abona akiri mu ishuri, wenda amashuri yaradindije, aravuga ati nimba mfite imyaka 27, wenda ndacyari mu wa kane segonderi cyangwa mu wa gatanu, ndaba ntayibaba. Kandi wenda nawe nta bundi buryo aragira ntaki. Ariko ababebi ntabwo bagisha imyaka. Tureke kujya kure, amani afite imyaka ingana niba atari ibanga? Mani, njyewe mfite imyaka myinshi, ariko noneho ni ibanga, ni myinshi pe, ariko ni ibanga. Ncuri, turi kuvuga rata ku bantu bajya bahisha imyaka. Sibyo? Aba ari ababebi n'abajama, uruvuga ngo n'abajama basigaye bahisha. Cyayivuge pe. Cyane cyane, urugero amani. Amani natayivuga ndayivuga. Njyewe ntabwo njya mbikora. Njye reka nkubwire ahantu muzi amani. Amani Guma Guma ya 2016. Na 16. Turetse aho yabeshe, reka nibuke Guma Guma nyireka, ntabwo nibuka ni iyihe, ariko hari Ni 2014 ahari. Birashoboka. Ni 2014. Ukuntu mwese muri kwiyumvira ari cumi na Aha, gatandatu. reka mbivuge. Nabibajije Icyo ko ariko gihe mfite amakuru amani yayo. Amani nyine mbivuge. Ngo oya, banza ubivuge. Icyo gihe amani tuvumbure umuntu ugiye urumva? kubeshya. Icyo gihe yabereye hera. Yabereye stade se? Muri Yabereye stade. Ntabwo nigeze Reba njya reba muri stade. Ehe, reba ukuntu abantu bose bari bangana. Stade. Ntabwo nigeze Ntabwo njya ari muri kuri stade. ntabwo ari kuri Ubwo ni ku Gisuna noneho. Oya, ku Gisuna ntabwo ariyo, kuko ndabyibuka Mu Mugi? Knowless yahamagaye umuntu umubyinisha, uyu mujama azamukaye, kandi icyo gihe nataye n'urukweto, reba imyaka nari mfite. Nese wigaga mu wa kangahe wacu? Icyo nigaga nko muri primaire icyo gihe, nko mu wa gatanu, mu wa None kane. se sinigaga, none se njye sinigaga mu wa mbere segondere? None se Oya, oya, ntabwo nigaga mu wa mbere. Nigaga mu wa mbere. Ntibishoboka. Nkorohereze. Oya. Nkorohereze se, ariko reba uri kwita Yari afite imyaka ari ingahe kwita kuko akana yarangana? ari kwita akana. Aba bari mu bakobwa banterese mbese, ntabwo njye mbese pe, ndabese bari mu bakobwa ari mu gatsinda k'abakobwa bantereseho. Niga mu wa kangahera? Niga mu wa gatatu, ari mu gatsinda k'abakobwa bantereseho. Oya, oya. Icyo gihe, ariko icyo gihe nanjye urumva nko muri jandere n'iki ndareba. Umuntu warabyinishije Knowless rero ngo hari harahiye, ariyo. Mpamvu ntabwo ariyo mpamvu. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Guma Guma ikirangi. Yahise yita Ntabwo ariyo kapiropi. mpamvu, man. Oya, kapiropi barinyitiye mu wa gatandatu, man, ndi umufana wa kapiropi, nakundaga rap bya Ariko data. nanjye Kera iryo nyine zina nari nzi. Kera ryo iryo zina ryaturutse kubera ndari umufana wa nuza wa kapiropi nyine kera na P-Fla, mba umufana bya data. Nkunda rap ze, nzi no kuzifollowinga fresh. Urumva ndi umupeti n'iki nshona Oya, n'iki wari ufite n'iki, imyaka ingahe? urumva? Ikintu ushaka ababwire, Nyine icyo umva gihe nawe nkubwire. muzi ameze gutyo. Nyine wowe uzakuntereta, icyo gihe uzakuntereta wangana gute? Watinyutse umusore ufite icyapa, nawe banza rero ari uruhinja rukambakamba rwatinyuka umusore. Reka mbibasobanurire ibyo bintu byo gutereta. Nyine uyu akibyinisha Butero nyine yahise aba umusitari, uri kumva abaye Yatakaye muri umusitari. stage. Oya, nta nubwo twanamuterese. Reba utonde nyine mbivuge. Ego, udatuma nshaka abagabo. Ubashake. Ati icyo gihe yabyinishije nawe. Ubwiye amarata kubajije ikibazo. Kanze njya kuri Tati Bebe. Duhita tumutinya nk'umusitari, turamubwira ati rero ujye udusuhuza n'itujya duhura nawe turagukunda nyine. Ese twari bangahe? Twari bangahe? Bano bajyaga berekeza agakobwa kamwe kari karapopotse, ariko None se nyine urumva njye nahise umwana. Ariko ko mwanga nanga noneho bakavuga ati baba we ariko noneho mbaza nuko iki ngiki nyuma noneho iki kiza kunyihererana nyuma gato. Ntabwo namwihereranye, twarahuye mu muhanda. Kunyererana ahubwo wari ushaka guca inyuma kariya kana, yari ashaka guca inyuma ako gakobwa baherekezaga, arangije ari kumwe. Koko ko mwateretanaga? Ntabwo twateretanaga, reka reka, baranteretaga ariko nari naramuteye. Ntabwo mbese mani. Ariko nyine nanjye izo nkuru nazumvishe ukimara kubyinisha Knowless. Oya, ntabwo ari nyuma yaho harahiye. Noneho nyuma yaho yewe ntago nari ndi mukuru cyane, nanjye kanigire moto, ariko ntago nari ndi moto cyane, sinari na mukuru cyane, ariko nyine bamwe sitarizwe none amani yajyaga ahita ngo wajya kugenda ngo buri mukobwa wese ushaka ukifuza ko agusoma, noneho hakabaho uwanze ugahita umubwira ngo iyo minwa wawe si irutiya Knowless. Akantu baserejeho mani, ako ni akantu wenda rimwe kuko njye fesite nta nubwo njye ubundi kera nta nubwo nari umuntu uzi gutereta pe, niba ntabwo nari nzi gutereta pe, natinyaga n'abakobwa. Ibaze ko nabatinyaga, ibaze ko nabatinyaga kandi ambaruta nyine bakaza kwibikagera baza kwiteretera, nkumva mfite n'ubwoba n'isoni, nari umujangwe. Naherekezaga umuntu wari agukunze kuko njye nari nshabutse. Maze umuca inyuma. Umuca inyuma nkubwire udatuma mvuga mwari kumwe duhura, oya mwari kumwe nawe si ngombwa ko na abo bari kumwe duhura n'undi ari kumwe arasoza arangije abwira ngo uyu muhungu ngo ndamukunda, ngo gapiropi ngo ndamukunda. Ubwirwa n'iki se akabeshye? Ariko kwivugishwa baransuhuje nyine iki ngere barabivugaga nkahita numva isoni ziyaremye. Ubwo mubuze nawe nyine. Isoni izo ndebera izo soni. Avuga se noneho mwuka byaramwe mwumva isoni ziranyishe pe pe. None habivuze nigirishwe isoni ndavuga shani mwese si ubizi ko nyine turi bashuti n'iki. Mbese nyine waramukatiye? Ntabwo ari wenyine, ariko ntabwo ari wenyine, ariko nyine urashona wenda ni nacyo twavugaga sibyo. Ukuntu nyine wabona ibintu akavuga se none ibintu koko byapfa kwikora, nta mwana muto rega watereta, nta mwana muto utereta none. Ese wari muto cyangwa zari isoni? Njye zari isoni, oya ngenda kuruta pe. Ahubwo minyone nyine ntabwo nta mwana muto watereta. Nta mwana muto utereta. Ntabwo rega namuteresa, naherekezaga umuntu ugiye kumutereta. Ubwo ni umukobwa wafataga akana akaboko. Nawe wenda aranabizi, nawe wenda si ngombwa kumuvuga ariko urabizi ko tutanganaga. Ariko mwari urungano. Kandi icyo gihe n'ubundi urakweri na chef wacu bigaga nk'inyuma nk'imyaka yigaga nko mu wa kabiri, niga mu wa gatandatu, wiga mu wa gatandatu, urumva ko nanjye wigaga nk'inyuma yanjye nk'imyaka nk'ine, urumva ko naranamurutaga kameme, ariko nawe baze nyine Eraze nawe ubwo se urumva nyine imyaka 8 tukora byanashoboka, niba ufite nka 19 cyangwa 20 gutyo niyo nayikurusha, sibyumvikana se ubwo nyine usaba oya ntabwo njyewe cyokora njye ubundi navutse oya uzi ukuntu bimeze se ubundi njyewe ndi umwe mu bahuza b'ibinyagihumbi navutse ndi umwe mu bahuza b'ibinyagihumbi. Navutse hagati y'ikinyagihumbi cya mbere n'icya kabiri. Urumva ndi mu bahuza b'ibinyagihumbi. Agikuzana bya bindi ngo uvutse harya ngo ujye ukeka warabaye nk'ubwa mbere uko wabaye. Oya mu buryo busanzwe. Mu buryo busanzwe njye ndi umuhuza w'ibinyagihumbi bibiri. Ko navutse ikinyagihumbi cya igihumbi cy'ikibarwa cya 20 buriya. Oya. Turi mu kinyagihumbi cya kangahera? Turi mu kinyejana cya 21 mu kinyagihumbi cya 3. Turi mu kinyagihumbi cya 3. Rero njyewe muzi ikinyagihumbi cya 2 n'ikinyagihumbi cya 3. Ntabwo si ibyo bintu byumva? Ndi kubyumva. Nyine turi mu kinyagihumbi cya 3. Umbwira amanota bageraga mu mibare. Imibare ntabwo nizi Yewe imibare. buri ni ukuvuga ngo ndi umuhuza Nawe wabayeho mu binyagihumbi. ndi umuhuza w'ibinyabihumbi 2 nkaba umuhuza w'ibinyejana 2. Ni ukuvuga ngo navutse nzi ko navutse ikinyagihumbi kimwe kikibarwa ngo 1940 na gutyo wenda nzi ko mvuka muri icyo gihe. None uri muri ndongera 2000 na- mfata mu 2000 na urumva ko ikinyagihumbi cya kabiri nakivutsemo n'icya gatatu nkirimo. Umuhuza w'ibyo binyabihumbi byombi. Ariko baraye. Ariko amani ashobora kuba umwarimu koko. Ntandukanye Ibaza amani ari umwarimu. Ndi umwarimu ariko Washobora kuba atishoboye. Ariko cyakora ikibazo ngewe najya nkubita ibinyeshuri. Ikibazo twashobora guhura nk'icyo kimeze nk'asifiwe ibintu byo gukubita muri classe. Ahubwo nk'uwo niwe najya nkubita kugira ngo nyine agire ubwoba ninjya muvugisha. Kandi hari abarimu batwigishaga batereta ababebi batwiganaga cyane, ariko nangaga abarimu. Uzi twiga hano turakomeye n'iki ariko nk'ukuntu ajya gusanga nk'umwarimu mani ugasanga nk'umutica atereta nka akana nawe wenda wikundira n'iki ariko ukabona utagiye kubera akana ka tica ukavuga se n'iki tica n'iki numvaga tica mufitiye umujinya nkumva abajyama nabonaga nk'abajyama wenda barangije batereta nk'utwana nyine nkumva mbafitiye uburakari byatanga avuga se nk'aba tipe se bajya batuma twiburira utwana tuganira tw'urungano tugasanga urungano ntabwo sinabe icyo gihe ariko se wamunganye ama reka tubiganireho mwana ujya usanga abajama usanga abakobwa mu ngano bateretwa n'abandi tubwe nk'abantu wenda twarangirije rimwe bateretwa n'abantu barangije kaminuza ukabona ntuze nzatereta ugasanga promosiyo ziri hasi ntabwo wazibera hasi bariya nka minyana ari kwivugishwa gutya ngo ni umwana ngo murusha imyaka inga ariko ejo bundi nibwo uribone ko ushaje njye ngero buriya minyana ejo bundi ndi nk'ivampaye njye ndi nk'ivampaye itatu singa itatu arabamaze kwiheba itatu arabamaze kwinjira mu itatu arabamaze kugera mu gihe cy'ubwihebe ubu n'ikimenyimenyi niba umuntu abonye ajya ambwira ngo ufite imyaka ingahe namubwira mfite akambwira wapi mfite 19 akagira ngo ufite 19 ndacyari umwana akagira ngo ufite 19 19 wakundana n'umutima ufite imyaka ingahe wakundana n'umutima ufite imyaka ingahe imyaka iruta isura ye undusha nk'imyaka 2 2 ntacyo tubera mutetero tutayizaza mwana uzi ko uheruka gukundana n'umuntu birakurenze none se reka nkubwire nk'umutima mukundana ubu andusha imyaka 2 inshuti ariko numiwe pe byaba birazwi keretse nimba ari minyone keretse nimba ari minyone w'inyabihu cyangwa w'ikigali wabona hano muri iyi myenda harimo ba minyone babiri wabona harimo ba minyone babiri cyakoze amareka nkubwire ku myaka yanjye urumva kandebera ese ubundi ni nk'umuntu mwakunda ubundi mva nkubwire minyone muzi cyane minyone wahozeho nahozeho njyewe ahubwo ndi kukubaza nko mu myaka yawe mu myaka yawe nibura aho ugeze nk'umutipe umaze kubera ko nyine turabizi wari ubeshya nawe urabizi ko wari ubeshya ahubwo umutipe umuti umaze kugutereta umuti umaze kugutereta akurusha nk'imyaka 10 n'ingahe impamvu nkubajije 10 n'ingahe ntabwo nshidikanya ko ari mu macumi ntavuga 5 cyangwa 6 ntakubeshya oya nta nubwo ari na myinshi nta nubwo turutanwa cyane afite nk'ingahe ubu iyo afite agiye kuzuza nk'ingahe nka 30 30 nyirakurusha nk'ingahe oya uwo mfite umutoya nyine umutoya wigeze kuguteretaho afite imyaka ingahe 24 cyangwa 5 24 ubwo uwo nguwo wakubwiye ni uwo bakundaniye muri primaire iyo twavuze ndetse niba ari minyoni w'ahandi naho minyoni uyu nguyu turi kureba manyone asa ko mwanyihaye tutakwihaza ntabwo twakwihaye ahubwo nawe watwihaye rata nshuti ibintu twari turi kuvugaho nawe wari kubyumva hari abatipe bagiye batereta tuvuge wenda. Nka mani buriya sakuruta se amani arakuruta cyane. Imyaka 11. Yakuruta nk'imyaka nk'icumi. Nta bitu bari aho ngaho kabisa. Cyangwa 12 kabisa. Kabisa. Rero nshuti ugasanga wa baby mungana we cyangwa ujya ukunda nyine muri quartier tu. Ukabona amani niyo ujya umwinjirira kavuga se umuntu abona agiye gutereta. Nibyo amani yavuze mani. Kera ukuntu wabonaga nk'umujama agutumye nk'umubebe nyine muri quartier. Ukagenda wanamusanga ntari ukigarukira ukavuga ngo ntawe uhari. Wagize gute wamufuye ukavuga se kirakiniga. Ukavuga se kirakiniga kiri mu biki cyari cyagutereta abantu bangana. Ariko uko umuntu agenda akura agenda abibona. Buriya nawe usigaye utarika imyaka ingahe? Oya niba nk'amani oya njye man ndacyari muto man. Amani atubwire imyaka amaze yararangije twumve nibwo umuntu atari urungano rwa nshuti kuba nshuti yanjye. Kandi ababazwa nuko yabazwaga nuko ariko byarababazaga amani. Byose ndabona amani nyine amani byaramubabaje none buno ari kubikorera nshuti umuntu nabona ko nanjye nsigaye mbibona. Nawe usigaye ubikora? Oya ntabwo natangira kubikora ariko nsigaye mbona nta kibazo kubona nyine umuntu watereta umwana urusha ku munani. Ubwo uri kumva rero ko ari kujya muri cya cyiciro. Oya nyine uri kuri abantu babibona. Abantu bita ku rugo babangamira. Ni gutyo ariko binagomba kubaho kubera ko n'ubundi nk'umuntu w'umubebi nawe bari mu cyiciro kimwe ntabwo yamutereta ngo amwemere. None se nawe ikibazo nyine niba oya none se nanjye niba nzi umubebi wenda nkaba nzi ko twiga turonkome sibyo kajya kantera indobo wenda kubera ko kabaga gateretwaga na ticu nyigisha kandi ariko tungana ubuse twaba twararangije nkavuga ati nkajya mvuga ati uyu muntu wateretanye na ticha n'ubundi ntabwo aracyari kuri rwa rwego cyane ubundi rero n'iki amahane kuvuga ngo ntabwo yatereta ntabwo yatereta ngo umutipe cyangwa sorry umubebi nyine ngo bangana kuko n'ubundi ngo bamuha bato ako nyine impamvu amahane ibyo avuze ntabwo abeshya kuko umuntu bangana ababyaye nka kane yaba ari umumama ubyaye nka kane cyangwa gatanu uko bimeze kuko hari nk'abakobwa batwiganye bagiye babyara turi turonkome ndetse n'uwashakiye igihe niwe ufite abo bana bane. Ntabwo mbeshye akantu ntekereza kuko ko nkurikira ntafite bane kandi yashakiye igihe. Uyashobora kuba yaraboneje urubyaro. Ya peso kuboneje urubyaro ntabwo ari isi. Ase nk'uwa afite nk'imyaka ingahe basi? Wa mbere w'iki nk'umuntu nyine wenda tuvuga nk'urungano rwa muntu waba warashatse umukobwa harimo abashatse reka ndebera nta n'umwe urarenza umwana umwe nyine bafite nk'imyaka ingahe abo bana abo bana nk'imyaka 4 3 4 ahubwo umukobwa washatse afite nk'imyaka 22 birumvikana kuba yaba afite umwana w'imyaka 5 se si ibintu bishoboka yerema ni ibintu biri aho bisanzwe ariko juste ubundi njyewe niba wenda ni urugero sibyo ubundi iyo umubare utarabanzirizwa wenda ubundi ujya ureba sibyo iyo umuntu ubundi aba ari umwana iyo imbere y'imibare ye habanza rimwe uba ukiri umwana iyo hagiye kabiri uri umusore iyo hagiye gatatu rero uyu muntu ubwo washaje ariko uriya ngo hagiye gatatu nshuti ari kubura amezi angahe oya ndakeka Gapiro ni ukuri bivuge pe abatipe si basigaye bayisha imyaka yabo sinabikubwiye si basigaye bayisha abajama bayisha imyaka yabo kurusha abakobwa njyewe ntabwo bitewe n'ukuntu amani muzi nubwo nanjye muzi ariko ashobora kuba ari kubura nk'amezi 3 amezi 3 ariko ubwo urumva nayo ntirahajya niyo yaba ari nk'amezi 3 urumva nyine nayo ntabwo irahajya njyewe cyo mvuga noneho ndi kwibaza si ayo 3 yaragiye ayo mezi 3 reka nayo tuyabara tuyategereze azajya niyo yaba ari kubura isaha niyo yaba ari kubura isaha ntabwo ayo 3 irajyaho ndetse siko bimeze yaba ari kubura isaha iyo 3 ntabwo ibirajyaho dutegerereza uzi ikintu se nyanzira amani buriya ibi byanwa byanjye n'iki n'iki hari ukuntu kwa kundi nyine kwa kundi buriya bya bintu njya nkubwira byo kwisanga nyine warigeze nko kubaho nko mu bindi binyagihumbi byabanje kera wowe nyine wenda nka kwa kundi ubayeho nk'ubwa kangahe n'iki usanga n'ubundi tuba tugifite ya mahormone nyine. Yo muri bya binyejana byacu bya kera n'iki n'iki wasangaga umwana ku myaka ye nka 17 afite ubwanwa n'uruhara. Ugasanga n'iki, ugasanga umuntu azanye uruhara afite ntarwo pe. Ngo ndi kubona mbe hano imisozi rugenda nyine imisozi barwita uruhanga rw'imfura. Ariko ibyo twari turi kuvuga reka tubaze Asifi. Asifi wowe n'umutipe umwana gute mwakundana nyine waba mwamurusha nk'imyaka ingahe? Sange ntabwo nagendera ku myaka cyane. Ntabwo ugendera ku myaka? Ahubwo se niba utagendera ku myaka ugendera njyewe uyu mukobwa n'ubundi sinzi n'ibye. Oya n'ubundi afite shere ubundi ugendera ku ki? Ubundi ugendera ku ki? Ugendera ku ki? Ugendera ku ki? Ugendera ku kibazo. Oya ubundi biriya bintu ngenda Asifiwe niba yambara agakoti ngo ngiye Asifiwe turamutanze. We muzi mu myaka myinshi ishize. Ariko sinzi afite simuzi afite shere. Oya rero ndi kuvuga Asifiwe icyo twambara agakoti nka cya kejo. Tuzambara ikoti rya Asifiwe. Ikibazo. Tuzambara ikoti rya. Noneho njyewe ndamubwira. Reka nkubwire. Aya nkaryambara ngiye gukubita mu kigo cyawe. Agomba byitwa kubita akagoma. Ndamubwira nireba n'ugenda n'iki n'iki. Hari ukuntu ku muntu w'umukobwa niyo umaze kwinjira wenda nko mu myaka n'iki n'iki ukuntu. Hari igihe uba ukeneye kugira umuntu wenda abantu batangira no kujya batekereza ko nko mu gihe kiri imbere bazaba bita fiyanse. None n'uwo kugira wenda nko mu gihe kiri imbere tuzaba twita sheri nawe ndabona. Ahubwo ikibazo ngenya nibaza ese Asifiwe uzadutumira mu bukwe uzaduha invitation inama ya mbere yo gukora inama ya mbere y'ubukwe ariyo kugushakira umukunzi. Ubundi iki kibazo nanjye mfite. Kandi byagira kugenda. Byagira kuguruka. Oya imyaka byiri kugenda. None se Asifiwe asigira icyo wibwira. Emufura ntabikora. Emufura ntagutanga. Oya ashobora kuntanga ariko hari icyo twabeshye. Bazi nawe. Oya Emufura nyuma y'uyu mwaka umuntu ari kumbara amezi. Minyone wabona kwiga. Minyo wabona pase basi. Mukunda abasore bajya kumera nka nshuti ingendo icyo nzi gusa. Icyo namubwira. Rati ibintu byose yiza biraza nanjye byaranze. Utegereza isaha y'Imana nawe uzajya guhanura. Gusa ariko nyine urumva ko njye nahereye kera akapiropi namutereseho. Wowe warazindutse pe. Ubundi wowe warazindutse. Basi nyine uzamukara nk'agapase basi bimwemereze. Akunda abatipe barebare bananutse. Bajya kumera nka bajya kumera nka nshuti ubundi. Naje man nshuti. Bajya kumera nka nshuti. Ese wambaye reka nkubwire man kari akantu ntabwo urakabona. Icya mbere ntabwo wajya gushaka wenda n'iki n'iki gushaka umukobwa ngo niba ufite 30 ushaka umukobwa wa 30 waba umujyanye he? Wanjye hari umutipe mari wonzi. Umujyanye he? Hari umutipe wonzi. Nyine yarafite petit frère we nyine tu. Baba bana muri ghetto. Wowe umutipe atereta umubebe. Noneho nyine aka petit frère hari umubebe ateretaga. No cya grand frère kikareba kikakareba. Icyabonaga ari rwo ubundi. Noneho gitangira kujya gice kiganira akavuga utundi ni gitungana. Ariko bimeze ariko bimeze. Noneho uzi ko byarangiye bite? Byarangiye ka petit frère kubwita usohoka. Abona bari kwinjiza. None nange ni ibyo. Ubundi reba ukuntu biba bimeze, sibyo? Niba nka gutya ufite petit frère wawe y'imyaka 19 akaba ari gutereta umukobwa w'imyaka 19 petit frère wawe yataye ahubwo ari kukuzanira umwana cyane urumva abari kumukuzanira nese ubwo wavuga ngo niki niki ariko nibyo none reba hari ukuntu nk'abana hano tujya tugira umugisha wenda abantu bakajya muri Amerika reba nk'imyaka ufite imyaka ingahe pazo ntabwo ari gukorera muri kamera imbere hariho kabiri nta kibazo n'umugore 20 n'undi uri muto sibyo ufite imyaka 20 ukundanye n'umubebe nawe ufite 20 afite 20 nyine nanjye ni urugendo kuguha noneho bebe we ahise ajya muri Amerika abahungu barabizi ukuntu bakora vuba azagera ahita aba umumama ntashake ntajyeyo ntashaka agume hano agira 23 we ikeneye amaze kugira gahunda ze bitangiye kubona we cyane oya barabana niyo bageze reka nkubaze wari wumva ntabwo ari kenshi uzapfa gusanga umutipe w'imyaka 23 muri iki gihe. Ariko yagize ikibazo ngo nshaka gushaka ngo naratinze kubaka urugo kuri iyo myaka. Ariko umukobwa w'imyaka 23 rwose ewana noneho ajya kugwa muri V5 ari kuvuga ati biranze. None si ibyo bintu uri kuvuga none n'ibikibaho. Ariko ibyo bintu uri kuvuga umva urwo rugero uzi duhaye hari umuntu rufata urwo rugero duhaye chéri. Umuntu ntaragera chéri. Reba iyo myaka ntabwo kujya gushyikira hasi. Ntaragera chéri. 23 ntabwo tuzi. Noneho basi njyewe nsabye 22 atarabona umukunzi kandi. Oya nimba ufite 22 se niba unduta ubwo mfite 18. Hanze kwa. Oya nyine nibyo. Oya nyine ndi koya nyine. Oya. Imbere ya kamera. Tuti. Ntabwo ngana nawe. Nyine nibyo oya nibyo. Ubundi utabona ababyemeye pe ntabwo nabihakanye. Njye ikibazo mfite niba ufite 22 pe ndabyemeye ndutakane mfite 18 kandi oya adafite iyo 18 sindusha ariko nkurusha nameze gusa ikibazo cyo nuko nkuruta ndetse nshuti turangana akantu oya kandi nabyemeye. Ubundi njyewe ikintu ngiye kwisabira abantu wenda abantu bafite n'iki cyangiye narangira abatipe pe. Njyewe abatipe wenda banabyumve n'iki ndabakurangiye njyewe abatipe babyumva mubimenye Asifi wari uri. Oya tubishyize Asifi wari uri cyo mugere murebe ukuntu wenda mwabigenza n'iki n'iki. None njye mbishyize hanze. Minyoni ariko ko yabaye busy. Nende kwandika ka message. Nzagaruka muri interview noneho. Minyoni bari muri gahunda nyinshi. Oya. Bari muri gahunda nyinshi. Uyu. Oya njye nakubwiye keretse umwana ko yatashye. Njye na usiga afite umwana. Usiga afite umwana. Ano wo mu rugo. Umukobwa akoresheje telefone kare. Oya ni uko nyine twe dukunda. Abaye niyo mu rugo. Abaye niyo mu rugo. Kabisa. Yari kumubwira ngo yankirire akantu muri frigo. Kabisa. Frigo. Akantu k'akajisi. Ese frigo? Ntabwo nyivuye. Oya ubundi. Ari uburyo ugakubita munsi y'igitanda. Ama. Ejo bundi nageze gutya. Mvugana n'umubebi nyine wa za Kigali ukuntu avuga ngo ashatse unywa kure musite. Musite. Kabisa. Ugasanga rero ugasanga ashaka nka Fanta mugahora nkana ngo urafata gaki ubwo waturutse Gicumbi ubwo waturutse wenda na he wenda ni Rubavu ngo urafata gakisi ngo ibihari byose ibaze Uzabona umuntu akubajije ngo none se ngo urafata gaki ngo ibihari byose ngo mumpe ngo cyo mubana mumpi ngo natekawe muyimba oya ibihari byose ngo ibihari byose ngo natekawe ubundi hari ikinyobwa cyitwa ibihari byose ntabwo bikibaho ibyo ngibyo oya ntabwo kibaho oya ntabwo ari Gicumbi ntabwo curuza twebwe oya ntabwo ari abanyagicumbi sibyo oya usohokanye umukobwa ati twinshi bari gusabwa abantu ukabona banditseho ngo Gicumbi kandi ngiye mbona abanyagicumbi njye n'umuntu ariko ibiretse kwanza ibiretse hari akantu mbise numva inshuti ye kuvuga ngo ngibaza umusohokanye nk'umube kubera ko bibi mutari gusohokana abasohokana turabasohokana ndetse kuri kubera n'abantu basigaye bakura ibyinyo ni abajama ikimenyimenyi amani musohokanye inshuro zirenze oya tureke kubeshya ariko turabasohokana amani ni ukuri ababebi bayifashe oya njyewe mba nkubwire niba mujya musohokana oya we wenda mwikumva ngo ari kubabwira ngo musohokane abajama ukumva niba wenda hari akana ko muri quartier wikundira wishimira k'imyaka 7 niba wagafashe ngo nikaguherekeze mu isoko ukakagurira biscuit ukazana ngo wagasohokanye oya hari igihe oya ntabwo ari byo gusohokana umukunzi sheri wawe gusohokana n'ababebi n'abajama ntabwo byava hose bigaze biva hose nta nubwo bigikaze abajama bo uzi ababebi mani bo ngubu wenda uramupanga kumusohokana mani abajama basigaye batinya fagitire wamusohokana mwana wamusohokana sibyo mukajya ahantu ugasanga ishuti imwe iri kugura 20,000. Kugira gutestinga arebe ngo kakajama. Oya. Ceceka. Kakajama kameze gute? Hashira akanya. Minyone urambere nawe ndabizi. Minyone arabisobanukiwe. Minyone arabisobanukiwe uraza kumubwira. Minyoya ntabwo mbishyize hanze. Bishyire hanze. Oya. Ugasanga shuti ni 20,000. Muri kumva ukumva isakora kuri ngo wasifa ngurihe ngo hano ngo nabonye igitipe Buretse ndamusubiza ngo njya kuri toilette agahita akora ngo mva ngo nabonye igitipe ngo gifite amafaranga ngo kiri kugura ubwo agahita aza akagaruka ubwo agahita yirebeshwa ku gafone ngo ni kanseri ngo warunyandikiye message ngo arankeneye cyane ngo ari ahantu ashaka ko tujyana ngo amubwiye se akanyura hano ubwo za niga nazo zinziyemeze amubwiye se akanyura hano amani bivuze neza nanjye ndabisobanura impamvu amubwiye se akanyura hano ngo nta kibazo mubwira anyura hano kandi nayo fagitire y'uwa mbere yakoresheje iri kumurya ariko reka nkubwire impamvu wenda nawe uramfashira umukobwa niba umuntu njyewe ariko tube honete tube honete none kuki utegereje ko mbanza kukubwira uko ikofi yanjye ihagaze washyize mu gaciro tube honete reka nkubwire ako gaciro rero ako gaciro ushyira mu gaciro bitewe n'ukuntu umuntu mubana oya mani nawe ndeba oya nawe ndeba reka mbimubwire mani njyewe nimumpamagaye sibyo ukambwira ati baby ukamba nyine gahunda muri weekend nzakugura fanta sibyo ukambwira ati wenda ni hehe zinahara ko twaba tubamamarije umugani nyine ahantu mbese heza hafatika wenda tuvuge nimba fanta ari 1000 urumva nyine umuntu wenda arakujyanye bitewe n'ahantu wicaye ntawe uri kuvuga ati kabisa agahita akubwira ati baby buri kintu cyose ushaka hano bakiguhe sibyo wenda urugero nimba nk'ikisaramu bivuge mbese oya kuri ukubitinya man uje vanga agasoda unywa citron nyine niba goyange niba unywa kahanje vuga ko unywa kahanje nyine niba unywa citron nyine reka nkubwire citron y'100,000 nta hoteli mu Rwanda itanga citron ku 100,000 ntayo tuzi oya wenda reka mvugire neza akanyobwa agashuti kamwe kakabere kamwe ari 20,000 nawe bazi ibyo iyo citron ubwo citron nyine wenda nyine niba bavuze ak'igihumbi sibyo urumva nyine wese uvuga ati amafaranga arahari noneho cyangwa icy'atanu nyine uri kumva ko mo hagati kamfata k'icyatanu n'ahantu turi bitewe n'ahantu twicaye n'amafaranga arahari kamfata k'icyatanu arakubwiye ati ushaka kurya iki sibyo wenda niba nayo nsanzwe nigurira brochette cya amani nsohokana nyine amani niba nsohokana ngurira brochette urumva wenda inkoko ntago nyine nanjye ndya inkoko noneho uyu munsi ati bebe ntaribi mbese buri kimwe hano oya niba njye ari kunyereka ko afite amafaranga gute no mu mwanya wo gutega moto ngewe n'abandi bo kuyaryaho none ngo turabana reka mubwire ntashidikanya no mu mwanya wo gutega moto nafata taxi voiture oya ariko oya njye afite amafaranga nayarya pe nanjye araza asifarasi zaryamye oya ariko niyo umuti ameze nabi namuhamagara oya iyo umuti ati ngwino urya ku mafaranga ahubwo mwebwe kandi mu gihe nta nubwo aba baby abantu barya amafaranga yabo nyine tu ntago yarya jama bakundana bya nyabyo ngo mukorere ibyo ngibyo oya murya gute siko yabwiye uzi uko ahagaze uzi n'ukuntu ahagaze ikibazo noneho ubwana bwiza bw'abajama njyewe reka nkubwize ukuri abambe nuko nsinzi niba ko hari umukobwa wanabitekereza ngo tuvugane kabiri wenda kuri fone ngo ahita ambwira wenda ko ngo rero ngo nshaka ko tuzasangira agafanta ntabwo nzi ndi kumva byaba ari nk'umugani ariko wenda bishobora kuza nko mu myaka 5000 iri imbere ntabwo mbizi ngo rero si umugani muremure pe uwo ngo arakubwiye ngo nshaka ko weekend ngo nzagusohokana nkakugura agafanta ariko njye byabaye anabikoze njye nagira isoni icyo gihe narwara kubera ko utabimenyereye ahubwo ntabwo ari ukutabimenyera njyewe oya ntabwo oya reka nkubwire usa nabikoze se usa nabikoze njyewe njye nyine ibaze nyine. Urumva nanjye nigize nk'abo bakobwa, mbega sire y'umuhungu. Nyine nanjye nkicara nkavuga ngo mumpe inkoko. Nkicara nkavuga ati ibagura agacupa kamwe ubwo anampamaga akanyibutsa namubwira sha narwaye ndaryamye meze nabi. Niyo mpamvu na bibi batabikora. Data n'umujamu ubikoreye man ntabwo yanabyumva. Manza yanabikwangira. Oya, hari n'abatipe. Njye ntabwo ari ukuvuga ngo wansuzuguye. Ntabwo ari ukuvuga ngo wansuzuguye. Cyokora nkaho nsohokanye. Manega ni inshuti yanjye namusohokana nta kibazo. Wewe ni ibisanzwe. Na sheri namusohokana nubwo twibyo turi ni kwa basheri. Turi kuvuga ni kwa kuni noneho umutipe wenda simbizi koko niba ari n'abatipe abikora umutipe ngo abonye umukobwa uyu munsi agahita asaba inimero ye wenda sinzi ngo ayisabye nde yarangiza akamuhamagara amakuru se bimeze bite ejo akongera agahita amubwira ati weekend ebana kuri phone ni muranahura nyine ngo weekend nyine ngo tuhure cyokora mugana aba batipe bubahwe nabone nyine n'ibyabo byubahwe reka wa mugani bijye binarebwa n'iki n'iki agahita akubwira umuntu muravuganye uyu munsi kuri phone ejo ntimuranahura ukamubwira ati ejo nzaza aho ngaho nshaka duhura tukaganira. Ariko ibyo byo bibaho rwose. Ariko n'abajyama benshi bashobora kuzabikubwira bibaho. Ariko reka duse nk'aho bari gusoza, sibyo? Se nk'aho bari gusoza tugiye kuganira ikiganiro gisigaye tugiye kuganira mu Kigogwe. Abantu bakumbuye Ikigogwe hamusa. Akwaga nk'Ikigogwe nawe kigishoboye. Akumbuye Ikigogwe ajya ku Kigogwe comedy. Kuri Pigigi. Ajya ku Kigogwe comedy hariho akamazeho iminsi 4. Ako ibintu bimeze fresh. Bimeze fresh cyane. Comedy ibintu ni so fresh, ni so cool, ibintu bihora ari ubutsamu. Ni ubutsamu. Kigogwe comedy. Abakumbuye kureba ibikorwa byacu muri rusange ni ku Kigogwe comedy, kuri Marison Media, aho hose. Ako asipara abantu bamwe mushaka kwiyama. Kwiyama? Ni njye wabikubwiye? Nk'abantu bo muri Kigogwe. Muri Kigogwe? Abo bantu ni bande? Hano hari abantu usanga ni ba bantu usanga nyine ubundi ntabwo ari ikibazo kuba umuntu yagusaba gushyira itafari ku byo amaze kubaka, ibyo byo si ikibazo. Ahubwo ikibazo ni ukuba umuntu nanone ari gushaka kwiyitirira ibyo wubatse, icyo nicyo kibazo. Ukumva nk'umuntu kugira ngo ngo y'Ikigogwe comedy ngo njye wayitekerejeho ngo mve wayitekerejeho se kutayikoze kuki wayitekereje ntuyikore, ugasanga bari kubiyitirira, ugasanga umuntu arimo arayitwitirira, ugasanga umuntu atangiye kujya ahamagara ahantu kuri phone ngo ngiye ngo biriya bintu ngo buriya ngo byagenze gutya na gutya ngo biba gutya na kutabikoze wabitewe n'iki? Oya njyewe mbabaye bro, njyewe ndi no kugira mbabwire banabyumva. Oya ni nka kwa kundi mani, nka kwa kundi ureba nk'abana bitwa ba Juno muri ino minsi, uzi ku rundi ruhande nyine bifata gutyo, nyine umusare nyine yifashe hiti abakwitirira ni benshi. Ku rundi ruhande wanamungani nyine izi nazo ni bimwe muri impact zo gukora ikintu nyine nabyo biba bigaragaza ko ikintu uri gukora nyine gikunzwe. Iyo umuntu wamugana atangiye kwiyitirira ikintu aba ari kubona koko wamugani ko cya kintu kimeze fresh, nabyo wenda nabwo ntabwo wagira. Ariko abo bantu rwose ese abantu badukurikira akantu gashasha ko mu Kigogwe gashasha kuko kantu mushira muheva kwa uploadinga bwa nyuma, arya kantu duheruka kwa uploadinga bwa nyuma nakayewe kamwe abo sikamwe harya bawataye ya mafaranga yawe ako ntabwo twakatinga gutya nyine, ntabwo Kigogwe comedy bakareba nyine dushaka akantu gatonya nyine tu. Ikindi batubwira akantu gato, atubwira akantu gatonya ariko mwakwemera ubusabe bwacu abasabye tuvuga gatoya nakameze gato gusa akantu gatoya nakahe nyine nk'abahanga muri Kigogwe mudukwita akantu ko mu Kigogwe mbese nimushaka mu acting right now mbese muragira ngo aya ni hatari kweli. Siya nyine dushaka muganira ariko muri situation turimo right now, situation turimo se man nushona si iyi ngiyi nyine bavuga mu Kigogwe ariko urumva ushaka ko mvuga Ikigogwe pe ubuzero ko baraza Ikigogwe ryari yaciyemo iminsi mbese urumva ukumbuye Ikigogwe, oya mubwira Ikigogwe ariko urumva ukumbuye cyane ndi kuvuga Ikigogwe cyane kukumbuye cyane emwe mbarira pe ntaco mvuze ariko onganiriza sifiwe uwo muganiriza nawe singiwe ntumureba si wambwire Ikigogwe. Kugira ngo akubwire iki mu kigogo. Ntabwo mvuga nawe ariko hari igihe Ikigogo. Uzi kivuge bigenda gute? Wajya uvuga neza. Namwe muje mubaza ibintu umuntu neza. Mwese ngo mvuge mu kigogo, mvuge iki? Mbwira icyo Amakuru mu mvuga. kigogo. Mwese mvuga amakuru, mvuga umupira. Uvuga umupira, akantu k'umupira. Ariko sinkuvuze emwe. Emwe sinkuvuze. Barebye akantu Giyosigira atsinda igitego. Umunyamakuru ajya ahaguruka kuri mikorofone akigendera. Ntabwo wakabonye. Yo man, reka dusoreze aha ngaha man. Reka dusoreze aha ngaha, twari kumwe na Kigogwe Comedy na Nshuri na Mayan. Bamwita Nshuti. Nshuti. Ariko nyine nyine ngo ujye kubivuga mu kintu mu Cyongereza cy'abanyamerika bahita uvuga Nshuri. Ushobora nk'umuzungu rwamagana cyangwa Nshuri. Kabisa. Yeah man. In Power TV show, subscribe. Twimanukire. So.